Ntawuhari. Yego urano turumuryango. Icyo tazise ni igiki? Urumuryango yo kundusha se. Ngo kukurusha. Umva ubuze ko bagusose bakaguta hanze. Ibifuti bya irega byatumye gutakariza ikizere ku buryo nta n'uburenganzira ufite mwayinuza. No no ne wose gandusha uburenganzira hano. Nta bukurusha. Se hano hagiye gushaka umuvandimwe igihe kitari gito hano naza nkana ha burumba. Mutani we! Muto! Gayera renda kunyi. Ako gaye ubundi kuri mu biki. Ubundi hano uhakora iki? Akose kumpirika we bite. Ngo bigeze bakora iki? Je kuhakora ibyo nca. Turimo turikora amasuku nani mwaje kakuza. Turimo turadekura amasuku yo kuno Rakagomba gutaha hano hameze neza asa neza rwasuka. Rakagomba ni ibiki? Wowe suri iki? Wowe suri iki? Moti. Ninjye ubizi. Nicyagaye rikije. Vuna mahita ukona ukatega ugabisa na gukora iki? Gihose ndabizi. Dere ni wari marakomanga. Ako gari wazamukuruta ubuhe. Ubwo nari kuzakubwira sente wazamukuruta. Dufite ibibazo umva dufite imana yawe. Umva soso wari mukingure mufuka nti. Wari mu kandi bicemere ko kinjira aha ngaha. Ntumwemerere soso ntumwemerere. Rwose. Ibibazo biragwiye. So shaka iki? Shaka iki se? Shaka uwo. Urimo urashaka kwinjira aha ngaha. Ese ikibazo kiri he? Oya ba ntago winjira aha ngaha rwose. Nuwo muzamu wa hano? Ngo ni njye muzamu wa hano. Nasimuye muzamu wa hano nyine muzamu wa hano yarwagiye kwivuza. Umva gaye sohoka ariko. Umva subira inyuma. Wari wabona umuntu wakubiswe? Oya subira inyuma bambwiye. Wari wabona umuntu wakubiswe? Gaye bambwiye ko utari bwinjira aha ngaha ariko. Ase gaye wagiye ureka. Mukanka. Nyamara gaye reka nkubwire ikintu kimwe. Ushobora kuba ibintu kimwe nabyo utabizi. Urumva ntabwo urabizi uhasohotse bakwirukanye mbona ntari uburenganzira ufite bwo kuzukomanga aha ngaha urumva neza ni wowe wanyirukanye se ngo nguki ni wowe wanyirukanye si peti fure wawe yakwirukanye yarakwirukanye mwa rino rugo nta burenganzira uhafite ubundi uhinjiye nkaho ubundi se wowe waje kuhamara ngo naje kuhamara icyo naje kuhamara se kirakureba kirandeba se kigira amaso ntabwo kikureba urumva icyo naje gukora ntabwo kiba kikureba ahubwo wewe uri gukoma niba umuntu akwirukanye ntabwo ushaka ugomba kugenda ukamuvira mu buzima hano uje kuhamariza uyu mpata amagambo ntabwo ari wowe uje kureba uje kureba uje kureba n'injye umuzi uje kureba niba w'umuzi injye umuzi ahubwo utaninjira mu nzu abandi ukagira ibyo bihe ugasanga binkoze ntakuzi noneho urabona nanditseho ubu ngewe bambwiye ko utari nta muntu n'umwe uri bwinjire hano usibye wenda nka anyway aje cyangwa profesa anyway nkubwiye ko nawe hano uje kuhashaka jese uje kuhareba petit frere nta uhari rero yagiye ku kazi murarara na se ku buryo uba ngo turarara nta uhari yego urano turi umuryango icyo utazi se ni igiki uri umuryango yo kundusha se ngo kukurusha umva ubuze ko bagusose bakaguta hanze ibifuti bya irega byatumye gutakariza ikizere ku buryo nta n'uburenganzira ufite mwayinuza No no ne wose gandusha uburenganzira hano. Nta bukurusha. Se hano hagiye gushaka umuvandimwe igihe kitari gito hano naza nkana ha burumva. Kandi urabona bakeneye kwakora amasuku si byo? Mukuru wanjye agiye no kubyara. Hari ikibazo ufite? Umva. Hano agiye kubyara umwana mbere nyina wabo. Wabyumvise? Naho njye mubereye igiki? Wowe barakwirukanye wataye kuzo mu iyi nzu, profesa yaragusaba gutahanza n'ibyaha byose, ugomba rero gufata, umva, ugomba gutaho ukagenda waratahutse wase wawe, ariko amafuti wakoze, nta burenganzira na buta ufite bwo kwinjira mu iyi nzu, ahubwo ni uko wabonye mu gipangu ukoze amakosa, ufate inzira usohokeje. Ntabwo nsohotse. Uje kureba iki? Mu gihe ntarabona profesa nka nsobanurira aho umugore wanjye ari, ntabwo. Ariko uwo mugore wawe no mu nzu ndahinjira profesa arashakorera narashakanye ku buryo umumubaza none se ubaguha amakuru ko muto n'abahanga bayaguhe ko abahanga toni twahuye nubwo yansuzuguye ariko ngomba kumenya ahantu kayiye ko mbona utishimye se nkaho abantu iyo bahuye badahita kwa bakumburanye nk'abashe none nko kumba nawe wijimye mu maso ahubwo mva mu nzira ninjiye Uyu abanze umbwire ko mbona we yagukatiye se? Umbwire ibi. Ba kumeze nk'umuntu bateye indo. Urabona rero niyo ukoreye se? Gaye warakaye. Cyo urabona ari aho yanciye. Bakatiye ku
kubera ko iyo muwa mwahuye ntago uje wijimye gutya tega narabikubwiye ga yeri umbwire biki aha urahamagambo yo umva nubwo wamubona cyangwa nubuka mu imbere yawe mutse ni yakwiteza urumva neza ariko se urinjira wijira mu akose ko nkamba ko nkukaka nkukanga se mu biki nakubwiye ngo none se profesa ko yagiye ku kazi niwe ujya kureba mwiri ibyo byo kujya ku kazi ndee ariko gaye reka yamubwire ikintu kimwe wenda na nicara hangaha ahansange nyamara ge ushobora kuba usi kujya gutamira ibibazo kandi ugiye kwiteza ibibazo ari wa muhaye umugore wawe nge ntinye ikibazo kandi none se kuki mutari we mutahe ngo umubaze ahana aba ukumva yuko uje kumushakira hangaha cyangwa ubugira ngo uze guteza niwe ibibazo ngomba kumushakira kuko niho yasigaye kandi baramutoye n'abakamutahanze bageze bate haramusoye bamutahanze ntimwagiye mujyanye se sibyo ko banza nubwo ahubwo uba wamubajije ahantu asiga yaba ukajya kuba mushaka usibyo ko njya amakuru ufite rwose mutari n'ubundi atakwemye niyo atanyemera ariko menya hata ubwo bikumarira iki se ko nta mwana wawahetse ni njyewe bifite icyo biri bumarire sha urambabaje abantu batera indobo ntibumve burabara nashimye ni nk'iyo naguteye wowe se warumvishe njyewe ntakivuga ye sha reka nkubwire ge ni ukuri kw'imana pe no kuba nkuvugishije wenda sinzi ariko mukuri ko waranteye indobo hari ibintu bye hari amahirwe menshi wampaye mu buzima bwanjye ahubwo warakoze ni umwana mwiza njyewe nta kibazo rwose ubundi se wavuga ngo nta kibazo na kimwe fite ugomba kwiyakira niyakira mucyaba bose ko ikintu utari buhinde imana ko yankoreye ko naringiye ko naringiye kuhashya hayo umugabo wa yewe umva umva gaye fata inzira ugende uri murangije njya heza ujya he ujya aho uturutse none se waba uzi ba ugarutse kuba hari harwa ngo abivuga ngo ntero ntero nta mbaraga ufite zo kugutera ko uje muteruye se uko wize nyine nakuri bwijya Kaye wajyugabanye ibintu by'akavuyo. Njyewe ntabwo ari akavuyo. Gaye. Ngomba gukora ikindi mo. Ariko iki kuri ibi kuri mo byose rero n'amafuti. Ibi kuri mo byose n'amafuti. Wowe urumva ko ari amafuti. Uje ngo kubana. Ngo ibyo uri kumbwira ni wowe urimo kumbwira iby'amafuti. Ibiterekeranye. Nyamara gaye ukunda amahoro ntacyo atwa. Umva wanga amahoro. Ani ntakina amahoro atwa. Ngo nkunda amahoro. Na amahoro ukunda. Kwakiye ukunda amahoro ntabwo wakanje ubundi se wamuhamagaye azi kuri hano muhamagara ni kubera icyo uzamu rugo rwanda ariko ubundi utanahamagara ndakubaza mpamagara nubwo ngo ni kwa ngo ni kwa petit frère ufite uburenganzira bwo kwinjira kwa mushakiye kenye nta hinjira kaye bikomeza ntesha ntesha umwanya wagiye ahubwo winte undi ukumva uri kuntwarira amasaha ari nubwo utwara amasaha se mu kazi uri kuntwarira amasaha pe kahicara ho ngo kuntesha igihe ngiye nicara hano cara ho none se urajya he mu nzu kuko nta ntebe zirimo ngo mu nzu nyine yewe nawe rwose urasa ubu se agusanze mu nzu navuga ngo iyo agusanzemo iyo nsanzemo gaye ari wafashe inzira ukagenda ukareka gukomeza unsura umwuka wintesha umwanya ariko gaye wanjye kuye gaye wanjye kuye wandetse nkinjira ntago winjira amahanga haruko utere nkudunde hasi se nibisha ushaka kundera undunde hasi nge nta kintu bibwe nishaka mfi barasanga napfuye nange urambaza urumva neza wese uradunda hasi wowe ubikugwa oya ngewe nta muhe nkigira nyine ndunda hasi nkuko bivuga reka nige ako gaye wanditse ariko rero hari umuntu wakubise nyine nteri undunde hasi urandunda hasi nago ari wowe uje ushika guteza abantu ibibazo Gaye nyama gaye nterundunde hasa ariko ninge nta kintu bimbye ariko ntago winjira nta Ako gaye wundi waje wandetse ubundi gaye wundi waje reka kwiyenza kandi gaye wanga mahora ntacha twaye ubwo rero uri muraza guteza kavuye mu rugo rw'abandi Nge nta kavuye nateje gaye arabona kubise urashika kundunda hasi ariko nubishaka ndakudunda ndunda rwose urumva ndunda hasi Ibiro bya ntibinkanze nk'ibyibaho ngo nimba ari nk'ibyibaho ntamasa mutani we muto uri gayera renda kunyi ngo gaye ubundi uri mu biki ubundi hano uhakora iki akose kumbirika we bite ngo bite se wakora iki je kuwakora ibyo nca turi bari kora amasuku n'umwana akakuje turi turadakura amasuku yo kuno rakagomba gutaha hano hameze neza hasa neza n'umwana ndakwiriye ibiki wowe suri iki wowe suri iki eh
Nicho wa uri. Namunzira. Namunzira ninjira. Ko winjire. Wagira ngo twandurize ngo twandurize. Nibereke. Witwereke. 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 Simutoni washaka singuye ntagumbure dijira yari. Ako mureke muri mureke. Mundi bitako. Ako gaya bundi wagiye ugendana.